Hey guys, izere ko mumeze neza. Ubundi murumva The Breakers, noneho tubagezaho amakuru y'imikino. Amakuru y'imikino ubu ngubu ikivugwa cyane ni ibyishimo, ibyishimo byinshi mu bakunzi ba Gikundiro. Gikundiro mvuga ni Rayon Sport, nyuma y'uko ikomeje mu mikino ya CAF Confederation Cup. Ni nyuma y'uko ikomeje idakinnye n'ikipe bita Onze Créateurs yo muri Mali, cyane ko umukino ubanza rwose iyi Onze Créateurs yari yayitsinze igitego kimwe. Abafana ba Rayon bashya ubwoba bumva yuko birangiye, ariko Imana yabibutse rwose kubera ibihano FIFA yafatiye igihugu cya Mali. None ikipe Onze Créateurs yahise ivanwa muri iri rushanwa. Umunyamabanga mukuru wa CAF, Hicham El Amrani, abinyujije mu itangazo yashyizeho umukono rigashyikirizwa FERWAFA, yagize ati: "Twamenyeshejwe na FIFA ko ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Mali ryahagaritswe mu bikorwa byose by'umupira w'amaguru. Kubera iyo mpamvu, amakipe ahagarariye Mali mu marushanwa mpuzamahanga ntiyemerewe gukina imikino yayo mu mpera z'iki cyumweru." Imikino yagombaga guhuza amakipe abiri yari ahagarariye Mali muri iri rushanwa, ariryo AS Onze Créateurs de Niaréra na Joliba FC, yakuwe ndetse ahita asezererwa muri CAF Confederation Cup. AS Onze Créateurs yari yatsinze Rayon Sport igitego 1-0 cya Boubacar Samsedou. Umukino ubanza wabereye i Bamako muri Mali. Bageze mu Rwanda ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kane, aho yiteguraga gukina umukino wo kwishyura. Abafana ba Rayon Sport ubu ngubu bose baricima icyara nyuma y'uko rwose bakomeje kandi bagakomeza bagatanye mu mitwe n'ikipe yari yabafashe mu ijosi, ikabakubita hasi rwose. Bamako bari bavuye muri Mali bihebye cyane, bazi yuko n'izino ikihagararo cyangwa ikabatsinda igitego bizabasaba kwishyura byinshi cyangwa iki, ariko ubu ngubu rwose ni ibyishimo, ni ibyishimo ku bakunzi ba Gikundiro, cyane ko ubu basabwa kuzatsinda ikipe bazahura mu cyiciro gikurikiraho izava mu zizaba zasezerera mu mikino ya CAF Champions League. Umukino ubanza uzahisha Rayon Sport kwandika amateka mashya mu rwa Gasabo. Izawukina hagati ya tariki ya 7 na 9, mu gihe wo kwishyura uteganyijwe hagati ya 14 na 16 Mata 2017. Urabyumva gute? Ese nawe washimishijwe no gukomeza kuri Rayon Sport muri ubu buryo, cyangwa washimira ko ikina na Onze Créateurs ikayishyura cya gitego kimwe yayitsindiye Bamako, ikanayishyiramo ibindi rwose, igakomeza kugaragaza ko ari ikipe y'ubukombe?